Kuri uyu wa gatatu tariki 8 z'ukwezi kwa kabiri 2023 nibwo mu murenge wa Jali hafatiwe ibisambo bibiri. Aho umwe yaribye televiziyo, undi nawe yaribye telefone ndetse n'imyenda. Uyuzwe ku mazina ya Sirasi, si ubwa mbere bavuga ko yibye ari umuntu bwa kabiri, ngo dore ko yagiye no mu kigo cy'irubingo akiba imashini bakamufunga agacikana amapingu. Ibi ngibi bibaye ku nshuro ya gatatu uyu Sirasi yiba, nk'uko bamwe mu baturage babihamya ko uyu mwana yingesi imaze gukura, aho basaba ubuyobozi ko uyu mwana yajyanwa mu kigo ngororamuco ngo dore ko ataruzuza imyaka yo gufungwa, ngo dore ko afite imyaka 17, aho bibaza ikimutera ubujura. Ni mu gihe uyu nguyu bafashe utamenyekanye amazina, abaturage bamutangira ubuhamya ko ari ubwa mbere yabaguye muri iki cyaha. No kubihana nyine kuko biba bizengereje nyine, baba bazengereje nyine. Furati bayikuye Jali, buriya kereko Furati bayikuye Jali, niwe warayimanukanye ageze hano bahita bamufata. Ariko mu bana batoya cyane cyane nk'urubyiruko, urabona uwo muntu ni urubyiruko, ariko ikigaragara ni ingeso. Ariko nano ibi bintu bashyiremo umwete abafashwe bajye bagenda bagororoke, ariko nanone ntibagaruke muri sosiyete, kuko iyo bagarutse babangamira sosiyete nyarwanda muri rusange, kandi bagakomeza iyo ngeso bikagaragara ko batagororotse. Kuri bigaragaramo ntabwo ari urubyiruko gusa, ariko ikigaragara bakunze kwitwaza ngo nta kazi ni iki, ariko nibajye mu mirimo bakore, bareke kuyoboka inzira y'ubusambo, kuko ibi ntabwo ntanu byabiganisha igihugu muri rusange. Ufitera abana kugira ngo bibi ni shitani. Uriya mwana ni umwana w'umuturanyi, njye narinje aha ku murenge. Mpageze uriya muvandimwe arampamagara ngo baramwibye. Njye numvaga ari ibishyimbo batwaye, kuko mu cyaro turahinga. Hanyuma ati nta kintu basize mu nzu. Noneho ndamubwira nti se abajura ni umukozi wo mu rugo, ati oya, ati ntabwo ari umukozi wo mu rugo, ahubwo umukozi wo mu rugo yari yajyanye amata. Umujura ubitwaye nta wumuzi. Ndazamuka ngeze hariya haruguru mpura n'uriya mudamu, arambwira ati dusubirane inyuma, ati umwana wo kwa Rwabyuma aranyibye. Umuntu n'ubundi yatangiye kwiba ubwo nyine arakomeza kwiba. Ikibazo dufite cyane ni uko tubafata bagera muri leta bakongera bakabarekura, numva bakwiye kujya n'ubundi baburanishwa bagakatirwa imyaka bakayikora ibintu byo koroshya. N'ubundi nka buriya barabajyanye, nk'uriya wari wibye telefoni, n'uriya wibye simati, urabona tubafatiye abajura babiri icyarimwe kandi mu mudugudu umwe. Buri byiza numva bajya babajyana bakabagumana, wenda bakabakatira. Birababaje kuko nka buriya umubyeyi abarengana, umwana se kuba utamutumye, buriya nyine ni uko babyibwiye bo bibwiriza kwiba. Ikibazo mfite ni uko uriya mwana bamufunga, kuko ntabwo ari bwo bwa mbere yibye na mashini zo ku kigo cya Rubingo. Ubwo rero urumva ko ari akamenyero ngo yibye no kwanza rubara televiziyo, n'ubundi urumva rero ko batamufunze ngo bamukatire, twajya dukomeza tukibwara bimenyereye. Ni mu gihe uyu nguyu bafashe utamenyekanye amazina, aho nawe avuga ko ari Sekibi yari imuteye, ariko ngo afashe umwanzuro wo kutazongera kwiba. Mvuye kwa muganga nyine Sekibi yangiyemo, ntabwo nakundaga kwiba, yafata umwanzuro ko natazongera. Uko mvuye kwa muganga ngiye kugura bombo usanga hanze ndayifata. Ni mu gihe uyu Sirasi we avuga ko yari yabigambiriye, ariko ngo atazongera nawe kwiba, ngo agiye kubicikaho burundu. Umuhungu bari bafatanyije ntago mubonye, ninjye twari turi kumwe, ariko mu bo bafashe njye nawe mbonye, undi wari wambaye umupira w'umuhondo ntago we bamufashe. Nitwa Sirasi, mfite imyaka 17. Nuko yayimereje ambwira ngo turagabana amafaranga, ntago nari nabibyukanye, ntago nari nabibyutse, mfite gahunda yo kujya kuyiba. Ubwa kabiri nuko byihorera, ntago nzongera. Icyo nsaba ubuyobozi ni uko batubabarira, ntago tuzongera, asubira no kwishyura. Ibi byagarutsweho na bamwe mu baturage bavuga ko iki kibazo cy'uyu mwana Sirasi ndetse na mugenzi we bagakwiye kuba bajyanwa mu kigo ngororamuco, ngo dore ko bataruzuza imyaka y'ubufungwe. Wamujyana mu kigo ngororamuco
kuko ntafite imyaka yo kufungwa. Yesa afite imyaka yo kujya muri gereza nigisha iwenda yagororoka akasubira mu buzima busanzwe. Tani ariko kandi abana bo buriya ni ingeso nyine numva bajya bagenda bakabagorora. Ikibazo nyine uramutanga noneho mugahurira mu rugo yagarutse. Nicyo kibazo dusaba ubuyobozi ko babafata bakabagumana bakabakatira nabo bakakurura imyaka. Kubafunga nta kindi nyine bakorera. None nk'icyifuzo cy'abaturage muri rusange. Aba bantu bajye bagenda bajye guhana ariko ntibagaruke muri sosiyete. Ngo telefone kwagejeje kuvugana n'umunyamabanga nshingwa bikorwa mu murenge wa Jali Alexis Bucyana. Kubw'inama yari arimo ntibyadukundiye ko tuvugana. Ngendi Imana ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali. Ugafata agashirira gutyo ukagenda uzunguza akabugo kitura hasi natwagacuruka dutsimba iki bibambaze se paratibeshyaga ibicira no kugumya bazunguza. Aba baturage bavuga ko umunsi yamazu yatahagwa babwiye ko bazahabwa umuriro w'amashanyarazi nyamara mwaka ugiye kwirenga bakiri mu kizima aho bazunguza igishira ku muntu udafite amafaranga yo kugura peteroli. Ibyo bigatuma bahora mu icuraburindi ndetse bikabera n'abana b'inzitizi zo gusubiramo amasomo. Kwiga biratugora rwose. Ubu ngubu tujya gushaka abaturanyi bakure bafite umuriro nkabasha kuba nakoretide nka gutya nimugoroba mba navuye ku ishuri. Ubu ntegereje ko nyine nza kuba naza kujyayo. Ingaruka binjiraho gutsinda kuba nabasha gusubiramo amasomo mu gitondo nsubire ku ishuri babashe kuba bambaza nsubize birangora. Kandi nka gutya nimugoroba nakagombye kuba nayasubiramo jo mu gitondo nkagenda umutwe nyine urekuye ku buryo nyine mbasha gusubiza buri kimwe nabashije gukora hetide. Batwemera ministeri atwemerera n'umuriro. Umuriro ntabwo twawubonye twarategereje ubu twageraga iki gihe tucana none ntabwo tugicana. Tugenda dutsimbana n'inzu ugafata agashirira gutyo ukagenda uzunguza akabugo kitura hasi utana kabona ukagenda usa nk'uko bakaba gutya nyine mbe gushakisha aho ujya kuryama. Umva hari ministeri hari guverineri. Guverineri ubwo yaravuze ngo tugiye kurebya amaso atari yabona tugiye kumbya amatwi atari yumva umuriro turawubonye nyine mu by'ukuri dukingwe bakumirwa. Aba dufite abana biga bagombye gukora biga urabona urubyiruko ntabwo biga harimo abatoya harimo n'abakuru natwagacuruka dutsimba iki bibambaze se paratubeshyaga. Abana bacu bari gutsimbana n'inzu batwemerera umuriro ntawo baduha ibicira no kugumya bazunguza mukwati nano batwemerera muri ntibawudu igishirira da abana bagenda batsimbagurana abanyeshuri baburi ko bagenza bakajya kwigira hanze bafite umuriro kandi nayo twatukwi bakaba basaba ko bahabwa amashanyarazi kuko ipoti itari kure yabo bakaruhuka kuzunguza ikimuri. Kwiga urabona biratugora rwose nk'abantu b'abanyeshuri ndumva badufasha buriya abayobozi kuko batwemereye ko babasha kuba baduha amashanyarazi natwe bikadugirira akamaro nyine nk'icyitegererezo nk'abantu bo mu cyitegererezo tukabasha kwiga tugatsinda. Ibyo yuko mwagenda mukatuvuganira bakatwohereza uwo muriro twifuza umuriro tubahabona kimwe n'abandi batubanjirije hano muri twe turaba kabiri hano abandi babahaye ibyangombwa byose bishoboka twibwe nta kintu baduhaye n'umuriro wo kubatubeshye. Umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu kangu satanazi avuga ko babanje kubashakiraho kuba gusabiriza ku mwaka utawe ingingo y'imari bazawubaha. Ngo twagisize inyuma twabanje kurwana no kubabonera aho kuba bitari byoroshye hagiye ingingo y'imari nyinshi ariko kubera ko hatari hari umuyoboro mugari bashobora kuba bafatiraho amashanyarazi nabyo ku bufatanye n'abafatanyabikorwa yaba polisi ndetse n'abandi dufatanya turiho turatekereza ko twahazana umuyoboro mugari nabo kugira ngo babe babona amashanyarazi. Ni mu mwaka utaha kuko uyu mwaka wo turasa nk'aho tugiye kuwusoza twamaze kuwupuraningira ntabwo twavuga ko twahita ko tubashyiramo ntabwo bitworoheye ariko turabatekereza kubategura uko ubushobozi buzaboneka mu mwaka utaha ko nabo twabaheraho bari muri priorite z'umwaka utaha. Umudugudu w'icyitegererezo wa Busheke utuwe n'abaturage bakuye mu bice bitandukanye byagiye bihura n'ibiza bagera ku miryango 117 aho bavuga ko baheze mu icuraburindi kandi barasezeranwe umuriro w'amashanyarazi bagitegereje. Akimana Ernest, BTN TV, I Busheke mu karere ka Nyamasheke.
Mu muhango wo gusoza amashuri ku banyeshuri biga mu kigo cya Lycée de Ruhanga Ikirezi mu mwaka wa 2021 ndetse no mu mwaka wa 2022, abanyeshuri barangije muri iki kigo cya Lycée de Ruhango giherereye mu karere ka Ruhango basabwe n'ubuyobozi bw'ishuri kugira ikinyabupfura aho bagiye mu buzima bwo hanze. Rwema Pierre Caravelle n'umuyobozi uhagarariye ishuri mu rwego rw'amategeko avuga ko ngo bishimiye ko abanyeshuri bagera kuri 245 bose batsinze, n'abanyeshuri bagera ku 100 babonye ubushobozi bwo kujya muri kaminuza za leta. Avuga ko ngo abanyeshuri bagera kuri 21 bujuje amasomo yabo 100%, naho abanyeshuri bagera kuri 5 babonye ubushobozi bwo kujya kwiga mu birwa bya Maurice. Bemera ko uyu mwaka abanyeshuri 245 baratsinze, hatsinzwe umwana umwe, abanyeshuri 100 babonye buruse za leta, hanyuma abanyeshuri 21 bujuje amasomo yabo 100%, abanyeshuri 5 kandi babona buruse mu gihugu cya Ile Maurice full scholarship. Icyo ni kintu cyo kwishimira. Rwema Pierre Caravelle avuga ko ngo kuri bafite intego yo gutanga uburezi bufite ireme ngo ku buryo bagomba kubona ubushobozi bwo kwiga muri kaminuza za leta bugomba kwiyongera, kandi akavuga ko ngo kuri ubu bari kwagura umubano n'ibihugu by'amahanga, ariko kuri ubu bari kugirana ibiganiro na kaminuza zo muri Canada. Intego ni ukugomeza kubaho uburezi bufite ireme. Niba uyu munsi habonye 100 scholarship, babonye buruse za leta bakiyongera mu bazarangiza umwaka ugira ku 150, kandi tugomeza kwagura umubano kugira ngo buruse zo hanze mpuzamahanga nazo zibe nyinshi. Turimo turaganira na universite yo muri Canada bita Moncton University kugira ngo nabo tubone baduha buruse, ari n'izindi ziburayi turimo kuganira. Turimo kandi kongera ibikoresho mu workshop, kuko dufite workshop 35 abanyeshuri bigira ubumenyi ngiro ubwazo zenda kungana n'ibyumba by'amashuri bigiramo ibisanzwe. Uyu muyobozi w'iri shuri avuga ko ngo bafite na gahunda yo kubaka hoteli n'ibindi bikorwa bitandukanye bizaza bifasha abiga muri iki kigo cya Lycée de Ruhanga Ikirezi kugira ngo n'abaharangirije babashe kubona imirimo itandukanye izaza ibafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Umwe mu banyeshuri barangije muri iki kigo cya Lycée de Ruhanga Ikirezi yashimiye uburyo iki kigo cyabafashije mu kubaha uburezi bufite ireme, akavuga ko ngo nubwo bashoje muri 2025 tuba dufite yibire imyaka 25 dutangije uburezi, twumvaga twagombye kuba twamaze gukora uyu muhanda wa kaburimbo, amashanyarazi yo twamaze kuwucanira, tukagera yibire iyi hoteli yarubatswe. Niyo ntego amasomo yabo ngo bagiye guhita bashaka imirimo ibatunga, ibigaragaza nk'isura nziza iki kigo giha bamwe mu banyeshuri barangije muri iki kigo. Ubuyobozi bwa Lycée de Ruhanga Ikirezi ntabwo twabona, ntabwo kuri uyu mwanya ntabwo nabona uburyo mbashimira ku burere bwiza mwaduhaye mu gihe kingana n'imyaka 3. Ni byinshi twabakuyeho. Turashimira cyane abarezi bacu ku bwitange mwagize, ku mbaraga nyinshi mwakoresheje kugira ngo uyu munsi tube duhagaze hano abanyeshuri babaciye mwagiye muduca imbere. Turashimira cyane ubumenyi mwaduhaye, bamwe muri twe bari no kugenda babikoresha hanze biyubaka. Umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Ruhango Nemimana Jean Bosco wari umushyitsi mukuru muri uyu muhango yasabye abasoje amasomo muri iki kigo cya Lycée de Ruhango kurangwa n'ikinyabupfura aho bagiye. Uyu muyobozi avuga ko ngo kuba basoje ari ikimenyetso kigaragaza yuko ubumenyi babuhawe ndetse n'ubushobozi, ariko akavuga ko ngo bagomba kugira indangagaciro ndetse n'ikinyabupfura kuko ngo ari ingenzi mu byo bakora byose. Iyo utakaje ikinyabupfura, indangagaciro ikomeye ku Munyarwanda ariko n'umuntu wese. Rero icyo tubwira babarangije ni kimwe, ubumenyi barabuhawe bivuze ngo n'ubushobozi barabufite, ariko ubuze indangagaciro yitwa ikinyabupfura discipline, mu by'ukuri akazi wakora ntago kagerwaho 100%. Numva rero ikinyabupfura gikwiye kuranga warangije hano, yewe nanjye n'undi wese mu kazi kose yabakora. Kuko iyo ufite ikinyabupfura akazi karanakorohera. Icya mbere, iri shuri ryigamo abana ba Ruhango. Icya kabiri, ritanga ubumenyi by'umwihariko ubumenyi ngiro bukenewe ku isoko ry'uyu munsi. Icya gatatu, ni abafatanyabikorwa b'abaturage. Ibyo bigisha hano, ubu hari na gahunda bafite yuko bazajya bava
abana bagomba kujya muri community bagafasha abaturage kubigisha ibyo bavanye hano. Ni ku nshuro ya 14 abanyeshuri biga mu kigo cya Lycée de Ruhangikirezi habayeho umuhango wo kwishimira ko abanyeshuri bashoje amashuri yisumbuye. Abasoje amasomo mu mashami atandukanye bakaba bagera kuri 346. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samson. Ahandi mu kigo cya Lycée de Ruhangikirezi ndi mu karere ka Ruhango mu ntara y'Amajyepfo.